Ni ubuhanuzi ukibwumva, ukibwakira, ukibwemera, ni ubuhanuzi bugiye guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana imbwira kuri aba bantu, Imana inyereka aba bantu, imbwira ibyabo, imbwira ubuzima bwabo. Yambwiye ngo nze mbwire buri umwe kandi mubwire ibi bintu, kandi uyu muntu nabyumva akabyitondera akabyakira, hari ibintu Imana ije gukora byihuse, hari ibintu Imana ije gukora byihuse mu buzima bwe, hari ibintu Imana ije gukora byihuse muri famille ye. Reka nihute, ntabwo ndi butinde, ntabwo ndi butinde, reka nihute, reka nkubwire icyo Imana yantumye kukubwira. Icya mbere, Yesu ashimwe, ndagusuhuje kandi nkwifurije umugisha w'Imana, nkwifurije amahoro, wowe ukunda kandi ugakurikirana ijambo ry'Imana hano kuri Prophète Emma TV. Habwa umugisha n'Imana, by'umwihariko we wamaze gukora subscribe. Imana y'amahoro iguha umugisha, Imana y'amahoro ikuzamure, ikwiyereke, kandi nawe ugiye kuyikora nonaha, ni ukuri ukikora subscribe, Imana y'amahoro iguha umugisha mwinshi cyane. Wowe ukurikirana Byuka Urabagirane, Imana iguha umugisha. Iyi ni isaha yo kubohoka, iyi ni ya saha ya gihanuzi. Ndagarutse ngende Prophète Emma. Imana intumye ku buzima bwawe uyu munsi wa none. Imana impaye ubuhanuzi, ubu buhanuzi ni ubwawe. Ubu buhanuzi hari icyo bugiye gukora mu buzima bwawe, hari impinduka ugiye kwakira. Ni ubuhanuzi budasanzwe, ni ubuhanuzi bw'imbaraga, ni ubuhanuzi bugiye gukingura imiryango yari ikinzwe. Imana impaye impa buno buhanuzi, narindi mu bihe byo gusenga, ariko Imana impa buno buhanuzi kugira ngo nze mbubwire ubwoko bwayo. Ndagira ngo nkubwire, uri umuntu w'Imana, uri umuntu Imana ifiteho umugambi, uri umuntu Imana yagambiriyeho, uri umuntu Imana itazasiga, uri umuntu Imana itazareka. Umugambi wayo urakomeza ku buzima bwawe. Birashoboka yuko wowe wareba ukabona urimo urarira, ukabona urimo nta nzira ntacyo, ariko umva, Imana irakuzigamye mu biganza byayo. Imana igutekerezaho, Imana igufiteho umugambi. Umugambi Imana igufiteho ni umwiza, ntabwo ari umubi. Haleluya! Ibi bintu Imana ijya kubimbwira, yambwiye ngo mbibwire abantu kandi abantu babyumve, babyitondere. Ibi bintu byumve ubyitondere, kubera yuko ni ibintu bigiye kuba byihuse ku buzima bwawe. Umuntu wese uri bubyizere, umuntu wese uri bubyakire, umuntu wese uri bubifate nk'ibye, umuntu wese uri bubifate nk'aho Imana ivuganye nawe, atari ukuvuga ngo ibyo ndabimenyere, bifate nk'aho Imana ivuganye nawe, birihutirwa cyane. Abantu benshi kwizera kwabashizemo, kwizera kwakamutse mu bantu. Urasanga abantu bakubwira ngo igihe twasengeye, bakakubwira ngo igihe twizereye, bakakubwira ngo igihe twagendeye, ariko hoya, ibi ngibi ni Imana irimo ivugana nawe, ni Imana irimo ivugana nawe uyu munsi. Twihuse rero, reka twihute, ntabwo ndi butinde rwose. Ubu buhanuzi, iri jambo ry'Imana, iki kiganiro kiraza kuba kigufi, ntabwo kiza kuba kirekire cyane. Unkundire ukirangize, ntuze kugenda utakirangije, kuko byanze bikunze uraza gukuramo igisubizo cyawe, uraza gukuramo icy'Imana irimo ivugana nawe. Reka tubanze dusome ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza bwa Matayo, ibice byaho ni 21. Reka dusome duhereye ku murongo wa mbere. Bageze bugufi bw'i Yerusalemu, bajya i Betifage ku musozi wa Elayono, maze Yesu atuma abigishwa babiri, arababwira ati: "Mujye mu kirorero kiri imbere, uwo mwanya muri bubone indogobe izirikanye n'iyayo, muziziture muzinzanire. Ariko nihagira umuntu ubabaza ijambo, mumubwire muti: 'Databuja ni we uzishaka,' maze ahereko azibahe." Ibyo byabereyeho kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi bisohore ngo: "Mubwire umukobwa w'i Siyoni muti: 'Dore umwami wawe aje aho uri, ari uw'ineza, ahetswe n'indogobe n'icyana cyayo.'" Babigishwa baragenda bakora nk'uko Yesu yabategetse, bazana indogobe n'iyayo, baziteguraho imyenda yaho, ayicaraho. Haza rubanda rwinshi. Benshi muri bo basasa imyenda yabo mu nzira, abandi baca amashami y'ibiti bayasasa mu nzira. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Iri jambo ry'Imana rishatse kuvuga iki? Rishatse kuvuga ngo hari umuntu unkurikiye umaze igihe kinini ari ahantu atamenyekana. Hari ahantu wari umaze igihe uboheye uri intamenyekana. Hari ahantu wari umaze igihe uboheye uri intabwa. Hari ahantu wari umaze igihe uzirikiye, wararetswe, bareba ukabona nta kintu wamara, bakabona nta kintu wakora neza neza, uri ahantu uziritse, uri intabwa, wararetswe, warajugunywe, warakuweho amaboko, abantu barakuvuyeho. Iyi ndogobe yari imaze igihe kinini izirikiye aha hantu, izirikanye n'iyayo. Imana itugirire neza. Iyi ndogobe yari yaratawe, izuba riva rikayicaniraho, imvura igwa ikayinyagira. Iyi ndogobe nta byiringiro yari ifite na bike. Imana itugirire neza. Nta na bike, ntabyo. Ndagira ngo mvugane nawe: nubwo umaze iminsi nta byiringiro byo gutabarwa, nubwo umaze iminsi waratawe, nubwo umaze iminsi wararetswe, nubwo umaze iminsi warajugunywe, ariko ndagira ngo mpanurire ubuzima bwawe, ndagira ngo mvugane nawe. Imana ishobora byose, Imana ishobora byose irahari kugira ngo iguhindurire amateka. Imana ishobora byose irahari kugira ngo igukureho igisuzuguriro, irahari kugira ngo igukureho umubabaro, irahari kugira ngo igukureho uburetwa. Iyi ndogobe igihe cyaje kugera iribukwa. Imana itugirire neza. Nubwo iyi ndogobe yari yararetswe, babona ntacyo yamara, babona ntacyo yakora, babona iyi ndogobe ntacyo yashobora, ariko igihe cyaje kugera iyi ndogobe iribukwa. Igihe cyaje kugera iyi ndogobe itekerezwaho. Iyi ndogobe Umwami Yesu arayibuka. Haleluya! Nawe ugiye kwibukwa. Hari ubuzima wari urimo wari waratawe, hari ubuzima wari urimo wari wararetswe, hari ubuzima wari urimo wari warajugunywe. Nawe igihe kirageze ngo wibukwe, nawe igihe kirageze ngo utekerezweho, igihe kirageze ngo Imana ifungure irembo ry'umugisha ku buzima bwawe, igihe kirageze ngo Imana ifungure inzira zawe zari zimaze igihe zifunze, igihe kirageze ngo Imana izifungure, igihe kirageze ngo Imana igukorere ibikomeye, kuko ari Imana ishobora byose. Iyi ndogobe ngo Yesu ayitekerezaho, arangije arababwira ngo nimugende mu kirorero kiri imbere. Imana itugirire neza. Ngo uwo mwanya muri bubone indogobe izirikanye n'iyayo, ngo muziziture muzinzanire. Umva ariko, ngo hari indogobe yari imaze igihe iziritse, hari indogobe yari imaze igihe ihambiriye. Hari umuntu unkurikiye nonaha wari umaze igihe uziritse. Yesu atanze itegeko, Yesu atanze itegeko ngo bohorwa. Yesu atanze itegeko ngo iminyururu ikuveho. Yesu atanze itegeko ngo imigozi nikuveho. Yesu atanze itegeko ngo ibiziriko nibikuveho. Yesu atanze itegeko. Yesu ngo atange itegeko, aravuga ngo iyo ndogobe izirikanye n'iyayo, nimugende. Imana itugirire neza. Yesu aravuze ngo nimugende, haleluya, mujye kwa ntuza. Hariyo umumama umaze igihe arwaye, hariyo umumama umaze igihe yarambuwe ibye, hariyo umumama umaze igihe yarambuwe ijambo, hariyo umumama umaze igihe yarambuwe agaciro, hariyo umugabo umaze igihe yarakubiswe hasi, hariyo umusore umaze igihe yicajwe hasi, hariyo umukobwa umaze igihe yicajwe hasi. Oh haleluya! Rabini foshando wiribirifa. Aravuga ngo nimugende kwa ntuza. Imana y'amahoro nishimwe, izina ry'Uwiteka nirishyirwe hejuru, Imana yacu niyamamare cyane. Ngo aravuga ngo nimugende. Imana itugirire neza. Ngo nimugende, ngo kandi nihagira umuntu ubabaza, ngo agashaka kubahakanya, ngo agashaka kuvuga ngo iyo ndogobe ntimuri buyijyane, ngo agashaka kuvuga ngo nimuyireke. Hari igihe utabarwa. Imana yaguciriye inzira, abantu bagatangira kugutega imitego, abantu bagatangira kuvuga ngo ntawe uzagera, abantu bagatangira kuvuga ngo ntibizakunda. Umva, Yesu atanze itegeko, Yesu atanze itegeko, haleluya! Ubu ni ubuhanuzi bwihutirwa. Yesu atanze itegeko ku buzima bwawe, Yesu atanze itegeko. Iki ni cyo gihe Imana itanze itegeko, nta mwana w'umuntu uri burivuguruze. Imana itanze itegeko, nta mwana w'umuntu uri bubikureho. Imana iravuze ngo nutabarwe, Imana iravuze ngo nubohorwe, Imana iravuze ngo nukurweho iminyururu, Imana iravuze ngo nukurweho igisuzuguriro, Imana iravuze ngo nukurweho uburetwa. Imana iravuze, haleluya! Yesu atanze itegeko aya masaha, Yesu atanze itegeko mu buzima bwawe, Yesu atanze itegeko mu mibereho yawe, Yesu atanze itegeko mu rugo rwawe, Yesu atanze itegeko muri bizinesi yawe, Yesu atanze itegeko mu kazi kawe, Yesu atanze itegeko kuri ubwo burwayi. Akira gukira mu izina rya Yesu, akira kubohoka mu izina rya Yesu. Yesu atanze itegeko. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ngo ariko nihagira umuntu ubabaza ijambo, mumubwire muti: "Databuja niwe uzishaka." Haleluya! Mumubwire ngo databuja niwe uzishaka. Oh my God! Mumubwire ngo databuja, databuja niwe uzishaka, databuja niwe utanze itegeko, databuja niwe uvuze, umwami w'abami niwe uvuze, yitwa Rubasha niwe uvuze, haleluya! Yitwa Kirisito umwami w'amahoro niwe uvuze. Imana yacu ishimwe cyane. Databuja niwe uzishaka. Imana y'amahoro ishimwe. Databuja niwe uzishaka. Umva ariko, databuja niwe uzishaka, haleluya! Nta mwana w'umuntu uri bwitambike uyu mugisha Imana izanye, nta muntu n'umwe uri buwitambike, nta muntu n'umwe uri bukureho rino tegeko, nta muntu n'umwe uri buvuguruze icyo Imana ivuze. Haleluya! Abantu baravuze barivuguruza, abantu baragambiriye kugira ibyo bakora kuri wowe, bagera igihe barabireka, bagera igihe barisubira. Ariko umva uko Imana ivuze, ravuze ngo databuja niwe ubitegetse, haleluya! Imana ishimwe. Mubabwire ngo databuja niwe uzishaka, nimurangiza arahera ko azibahe, arahera ko azibahe. Ngo ibyo byabereyeho kugira ngo, haleluya, ngo byabereyeho kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi bisohore, ngo mubwire umukobwa w'i Siyoni muti: "Dore umwami w'amahoro aje aho uri, ari uw'ineza, ahetswe n'indogobe n'icyana cy'indogobe." Dore umwami w'amahoro aje aho uri, aje ari uw'ineza, aje ahetswe n'indogobe n'icyana cy'indogobe. Umva ariko, aje ahetswe n'indogobe n'icyana cy'indogobe. Ariko Mana we, ariko Mana we, Imana y'amahoro ishimwe. Kristo niyamamare. Imana nishimwe, Imana nishimwe, Imana nishimwe, Imana nishimwe, haleluya! Dore umwami wawe aje aho uri, ari uw'ineza, ahetswe n'indogobe n'icyana cy'indogobe. Ba bigishwa baragenda bakora nk'uko Yesu yategetse, bazana indogobe n'iyayo, baziteguraho imyenda yabo. Umva ariko, ayicaraho, haza rubanda rwinshi, muri bo basasa imyenda yabo mu nzira, abandi baca amashami y'ibiti bayasasa mu nzira. Itara ry'abantu bamushandagaye baramurangururira bati: "Hoziyana mwene Dawidi, hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka, Hoziyana ahasumba hose." Imana itugirire neza. Umva, ya ndogobe imwe itaragiraga umumaro, imwe bari baraziritse, imwe bari barataye, imwe bari bararetse, imwe itaratekerezwagaho, imwe itaravugwagaho, imwe yari iziritse ku nzira, izuba riva rikayivira, imvura igwa ikayinyagira. Ariko Mana, izuba riva rikava kuri ya ndogobe, imvura yagwa ikayinyagira. Ariko umva iyi ndogobe ibyayibayeho, haleluya! Ngo barayizana, ngo barangije bayiteguraho imyenda, ngo indogobe isanzwe igenda hasi ku butaka, ngo bayisasaho imyenda yabo, ngo iragenda itambuka, ngo kandi ngo irangije ngo iheka umwami, haleluya! Yari yarabuze umumaro. Ndagira ngo mvugane nawe, hari ubuzima nawe ubayemo wari warabuze umumaro, wari warabuze icyo umara, wari warabuze icyo ukora, wari warabuze ukuvuganira. Wari warabuze ugutekerezaho, wari warabuze uwagira icyo akora mu buzima bwawe, ariko umva, Uwiteka Nyiringabo arakwibutse. Hari Imana ikwibutse, hari Imana ikugarutseho, hari Imana ije gukora ibikomeye, hari Imana ije guhindura amateka, hari Imana ije guca inzira, hari Imana ije kwitamurura, hari Imana igukuyeho uburetwa, hari Imana igukuyeho igisuzuguriro, hari Imana igukuyeho iminyururu, hari Imana igukijije, hari Imana ikubohoye, hari Imana ikuzuriye ibyawe, hari Imana, haleluya, ugiye kugaruka mu yindi shusho abantu batakumenyereyeho, ugiye kugaruka mu bundi buzima abantu batari bakumenyereyeho. Ndagira ngo unyumve, ugiye kugaruka mu buzima abantu batari bakumenyereyeho. Ugiye kugaruka mu buzima abantu batari bakumenyereyeho, ugiye kugaruka mu mavuta abantu batari bakuziho, ugiye kugaruka mu mbaraga abantu batari bakuziho. Umva iki kintu, ugiye kugaruka, ugiye kugaruka. Dore ugarutse, dore ugarutse uri umunyamugisha, dore ugarutse ushagawe, dore ugarutse bakuririmbira, dore ugarutse uhetswe, dore ugarutse wikoreye, dore ugarutse, haleluya. Imana y'amahoro ikugarutseho kandi igarutse iguhindurira ubuzima. Imana y'amahoro itugirire neza, reka Imana y'amahoro itugirire neza. Uyu munsi Imana yampaye ubuhanuzi bw'abantu, Imana yampaye ubuhanuzi bw'abantu. Ubu buhanuzi Imana yampaye ni ubuhanuzi ukwiriye kumva witonze, ubwumva ubwitondeye. Ndagira ngo nkubwire, buno buhanuzi burihutirwa cyane, ni ubuhanuzi budasanzwe, ni ubuhanuzi ukibwumva, ukibwakira, ukibwemera, ni ubuhanuzi bugiye guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Imana imbwira kuri aba bantu, Imana inyereka aba bantu, imbwira ibyabo, imbwira ubuzima bwabo, yambwiye ngo nze mbwire buri umwe kandi mubwire ibi bintu, kandi uyu muntu nabyumva akabyitondera akabyakira, hari ibintu Imana ije gukora byihuse, hari ibintu Imana ije gukora byihuse mu buzima bwe, hari ibintu Imana ije gukora byihuse muri famille ye. Reka nihute, ntabwo ndi butinde, ntabwo ndi butinde, reka nihute, reka nkubwire icyo Imana yantumye kukubwira. Icya mbere, la benefo shando will be fine. Imana yambwiye ngo nze mbwire abantu ngo hari abantu bamaze igihe baratawe, barenganywa n'abantu, bari abantu bamaze igihe barajugunywe, abantu babarenganya, aba bantu babateragirana hirya no hino. Imana yambwiye ngo ije gukuraho akarengane abantu, abantu bakuweho akarengane. Hari abantu barenganijwe, bararenganywa, urariganywa, ibintu byose warabiriganijwe. Hari amaboko akomeye yaje aza ku buzima bwawe akwambura ibyawe. Hari amaboko akomeye y'abigira abanyembaraga yaje akwambura ibyawe, arakuriganya. Imana impamvu muhanuzi yanyeretse hari abantu baburanishijwe imanza z'amahugu, ibyabo biranyagwa, birajyanwa. Hari abantu bariganijwe ubutaka bwabo, hari abariganijwe amazu yabo, barayariganywa, baramburwa, birarangira. Hari n'abantu bariganijwe ingo zabo, hari n'abariganijwe mariage zabo, hari abantu bakuwe mu byabo kandi ibyo bintu ari ibyawe warabikoreye. Abantu barabikwaka, barabijyana, birakunda rwose, usigara urira. Ariko Imana yambwiye ngo abo bantu Imana ije kubavuganira. Yewe utari ufite kivugira we, Imana yantumye kukubwira ngo ije kukuvuganira. Imana ije kuvuganira abantu badafite kivugira. Hari abantu badafite kivugira, bamaze gutsikamirwa n'amaboko akomeye, baricara ntibafite uwo kubarengera, baricara ntibafite uwo kubatabara, bahora bicaye barira bavuga ngo: "Mana, uzaza ryari? Uzaza ryari? Uzaza ryari?" Ariko umva nkubwire, Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru yambwiye ngo mbabwire ngo iraje, yambwiye ngo mbabwire ngo iraje, iraje kurenganura abarengana. Imana iciye akarengane kandi Imana ikuyeho akarengane. Umva mvugane nawe, yewe umaze igihe urira we, yewe umaze igihe ntawo kuguhoza uhari, yewe umaze igihe nta jwi ryo kuguhumuriza, umaze igihe nta jwi wumva ryo rikubwira ngo humura, umaze igihe nta jwi wumva rikubwira ngo impore, umaze igihe nta jwi wumva rikubwira ngo tuze umutima, umaze igihe nta jwi wumva rikubwira ngo dore ndi kumwe nawe. Ariko Imana y'amahoro zoni mashando wiribirifani yantumye kuvugana nawe, irambwira ngo nkubwire ngo humura. Imana y'amahoro yumvishe gutaka kwawe, yumvishe kurira kwawe, yumvishe kwinginga kwawe, yumvishe kurira. Amarira warize yarazamutse agera imbere y'Imana. Ayo marira yarazamutse, yamaze kugera imbere y'Imana, yamaze kugera kuba urwibutso imbere y'Imana. Hari imfubyi n'abapfakazi badafite uwo kubavugira, hari imfubyi n'abapfakazi badafite ubibuka, badafite ubatekerezaho, badafite shinge na rugero. Abo bantu Imana intumye kuvugana nabo ngo iramanutse, imanuwe no kubarengera. Yemwe imfubyi n'abapfakazi mwe, yemwe mwari muri kurira, imfubyi n'abapfakazi, nimwumve, nimwumve. Imana irabarengeye, Imana irabarwaniriye, Imana ibabambiye amahema, Imana ibaciriye inzira, Imana ibaciriye inzira pe, Imana ibaciriye inzira. Nimwakire gutabarwa, nimwakire gutabarwa. Gutabarwa kurabonetse, impinduka zirabonetse, ubuzima burabonetse, amahoro arabonetse, umunezero urabonetse, ibyishimo birabonetse, kandi mugiye gusohokera mu mbyino z'abanezerewe. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Akira kugirirwa neza n'Imana. Imana ibahereza umugisha. Ndagushima Mwami Imana ko ari wowe urengeye ubwoko bwawe. Ndagushima Mwami Imana ko ari wowe utabaye abantu bawe, ni wowe ubaciriye inzira, ni wowe ubabohoye. Wantumye kuvugana n'abantu bawe ngo mbabwire ko intambara zabo zishize. Ndagusabye, umuntu wese wumvishije buno buhanuzi, reka abohorwe nabwo, reka yakire ubuzima, reka yakire imbaraga, reka yakire ubutsinzi, reka yakire kubohoka, reka yakire guhaguruka, reka yakire ihumure, reka yakire. Mana, bohora ababyeyi, bohora abagabo, bohora abasore, bohora, bohora buri muntu wese unkurikiye, mubohore kandi umugirire neza. Buri muntu wese wari unkurikiye, mubohore kandi umucire inzira, kuko uri Imana igira neza. Ngaho nurengera ubwoko bwawe, ngaho nutabara ubwoko bwawe. Urakoze Mwami. Hari ababohewe ahantu bamaze igihe baboshye, bamaze igihe baziritse, bamaze igihe nta humure, bamaze igihe ntawe ubavuganira, bamaze igihe ntawe ubibuka, ariko abo bibuke Mwami. Urakoze kubibutse. Icyubahiro n'ikibi cyawe, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kirisito, amen. Imana iguha umugisha. We wari unkurikiye, reka ngusabe, fata buno buhanuzi busharinge, busharinga abantu byibura batanu. Ntugende udasharinze. Uramenye, uramenye wafatanya nanjye kuvuga ubutumwa. Oherereza abantu batanu, inshuti zawe, abavandimwe bawe, basharinge. Kora share. Imana iguha umugisha. Kora subscribe niba utarayikora, kanda like. Like yawe ni ingenzi, comment yawe irakenewe. Imana y'amahoro iguhereze umugisha, Imana y'amahoro ikugirire neza. Shalom, shalom, gubwa neza.